ni itegeko rikomeye cyane mu isilamu n'abayisilamu mu by'ukuri bagombye kumenya agaciro kayo bakaryubahiriza uko byagenda kose kubera ko amategeko menshi rimwe na rimwe hari ubwo ureba ugasanga imana hari abo itazayabaza nk'urugero nk'izaka hari ushobora kutazabazwa izaka kubera ko izaka itangwa n'abakungu b'abayisilamu itangwa n'abakungu b'abayisilamu hanyuma igahabwa abatindi b'abayisilamu ubwo rero umuntu gupfa adatanze zaka ntabwo imana izabimuryoza cyane cyane igihe nta kintu yari afite yarabarwaga mu matindi nawe ubwe aruhabwaga zaka nko gukora umutambagiro mutagatifu umutambagiro mutagatifu ni inkingi ya gatanu mu nkingi zikomeye z'idini ariko iri tegeko kugira ngo rikore Imana yashyizeho kondisiyo runaka kuri ba bandi babifitiye ubushobozi wari rahi nansi higiri bayiti manisita paha irehi sabira imana yategetse abantu gukora hijya ku ngoro yayo ntago atifu ariko kuri ba bandi babifitiye ubushobozi ubushobozi bw'umubiri ubushobozi bw'umutungo abenshi ntabwo ari buri muntu wese imana yahaye ubushobozi cyane cyane ubushobozi bw'umutungo bwo gukora hijya umuntu yari aramutse atabarutse apfuye adakoze hijya ntabwo imana izamuryoza ko atakoze hijya kubera ko hari imana, yavuze kirebana n'ubushobozi kandi ubwo bushobozi ntabwo yari afite ubwo urabona ko zibaye nk'inkingi ebyiri umuntu ashobora kutazabazwa kubera gahunda runaka n'imirongo runaka imana yagennye ko ayo mategeko agomba gukorwa binyuze muri ubwo buryo ubushobozi yaba ari izaka irashaka umutungo byaba ari hijya irashaka umutungo kandi umuntu ntaho yari afite ni ukuvuga ko amwe mu mategeko w'isamu umuntu ashobora mu by'ukuri kutazayabazwa bitewe n'uko nawe yari ariho cyane cyane nk'amategeko arebana n'ubukungu n'umutungo ariko noneho wareba nk'iswara nta na hamwe nta mpamvu umuntu afite azatanga yo gusobanura impamvu atajyaga akora iswara abayisilamu bagomba gutinya imana iri tegeko bakarireba bakarimenya bakarisobanukirwa neza kubera ko nta mahirwe na make yatanzwe ku kibazo cyo kuba umuntu ashobora kureka iswara iswara nk'uko abahanga tubikesha n'intwayimana maso wa salama bakomeza gusobanura ku kibazo cy'iswara ni itegeko ushobora kubahiriza ryubahirizwa na buri wese umugabo cyangwa se umugore umuntu wese umaze kuba mukuru agomba kubahiriza iri tegeko mu buryo bwose uko yaba ariho kose waba uri muzima waba uri ku rugendo waba urwaye kabone nubwo waba ugiye gupfa kabone nubwo waba urimo kwirukankanwa n'intare intare iri kwirukankana igihe cyo gusari kikagera nta bundi buryo ugomba kwiruka ugomba gusari muri ubwo buryo urimo ni ukuvuga ko mu gusesengura bidafite ikindi gisobanuye cyarenga icyo iyi sohara ugomba kuyikora ufite iwuzu ni ukuvuga wisukuye wambaye wikwije naho urimo gukorera isohara hatunganye ariko kubera uburwayi nta wadufasha hari aho byagera isora noneho bikaba ngombwa ko wowe ubwawe nta suku ufite aho uri nta suku hafite n'imyenda wambaye nta suku hafite itegeko rikavuga ngo ugomba gusari gutyo gutyo uko umeze hanyuma itegeko ni uko abantu basari gusari umuntu asari ahagaze ariko intumwa y'imana na yaravuze iti saro uhagaze n'iryo tegeko wakumurire rihikaniti muhagarare mukora iswara mwibumbaritse cyangwa se mwigengesere imbere ya Allah abasobanukatanu ariko iyo byanze guhagarara usari wicaye byakonga gusari wicaye ugasari uryamye urubavu byakonga gusari uryamye urubavu ugasari ugaramye byakonga gusari ugaramye ugasari mu buryo bwose waba ureba kibura waba ugasare mu buryo bwose ni uvuga ko iswara ntanahamwe bakavuga bati niba ugiye ruku koresha umutwe wawe nibyanga ukoresha amaso nibyanga ukoresha umutima wawe aho ni ku munota wa nyuma umuntu agiye no gutabara uko agiye kuva mu isi ni uvuga ko ku kibazo kijyana n'isobanura abavandimwe b'ayisilamu nta hantu hari umwanya na muto n'urwitwazo na ruke umuntu yagira rwo kuvuga ngo nabuze uko sare ibijyanane niyo mpamvu iri tegeko ari itegeko abayisilamu bagombye guha agaciro karyo no guha imbaraga zigomba izo ari zose kugira ngo abantu bamenye iswala bakore iswala abagabo mu misigiti abadamu mu ngo zabo kubera ko ni intumwa y'imana muhamad saallahu ali w ariko nibajya no mu musigiti nanone ni uburenganzira bwabo kuko intumwa sallallahu saw wasallam yaravuze iti la tamnau ima Allahi masajid Allah muramenye ntimuzabuze abagaragu b'imana babaye isamukazi kujya mu misigiti ya allasobanuhatara bagiye gusenga ni ukuboko rero iswara igomba guhabwa umwanya wayo uyikwiriye nkuko ariwo mwanya imana yayihaye iswara rero nkuko tumaze kubona ko ari inkingi ikomeye ubundi iyo umuntu avuze iswara iswara ni ijambo ry'ururimi rw'icyarabu ariko mu rurimi bisobanura ugusaba ni ugusaba ariko mu mategeko y'idini yo havuze iswala haba hashaka kuvugwa ko ari bya bikorwa birebana no guhagarara no kunama no kunamuka no kubama no kubamuka eh. ibyo ni ibikorwa cyana se ubusabe bugiye butandukanye n'idwa zigiye zitandukanye zibona mu iswala uko iswala ni ibikorwa n'amagambo bitangirwa na takibira bigaherukwa na salamu ni ukuvuga ko icya mbere gitangiza iswara ni takibiro Allahu akibaro n'icya nyuma kirangiza iswara ni salamu wa rahmatu ni ukuvuga ko ubu ni nicyo gisobanura mu rwego rw'amategeko y'idini y'iswara itegeko ry'iswara rero ni itegeko ridakuka nshingiye ku byo twari twamaze gusobanura hejuru rireba buri wese mu mubayisilamu urebwa n'amategeko y'idini mu buryo ubwo bwo bwose ni farde kandi farudayini kuri buri muntu keretse mu buryo runaka umuntu wenda ashobora kuba atarebwa nk'iswara cyane cyane nk'abayisilamukazi igihe bari mu bihe by'iminsi yabo cyangwa se igihe bamaze iminsi bibarutse ibintu nk'ibyo ngibyo bifite amategeko yabyo ariko mu bundi buryo ni itegeko ryangombwa rigomba kubahirizwa farudani nta n'umuntu ushobora kuvuga ngo iswara ndayibona gutya cyangwa se bimeze gutya n'umuntu ureka gusare akareka gusari kubera kunebwa cyangwa se kumva ngo afite ubunebwe imyitwarire ntiyongiye uyu nguyu ni umuntu ugirwa inama akagirwa inama hanyuma agakoreshwa tabuba yakwanga kujya ku murongo no gukurikira gahunda y'iswara iyo gahunda y'ubuyobozi buriho ari ubuyobozi bwa kisilamu abantu nk'abangaba bafatwa ko batakira abayisilamu yuretse iswara ntabwo uvuga ngo ndi muislamu nk'uko tuza kubibona mu ee, mvugo nyinshi z'intumwa y'imana muhamad salllahu alayhi w sallam iswara yabaye itegeko kuri uma wa igihe intumwa y'imana muhamad salllahu aw sallam yakoraga urugendo rwa isra na miraji igiye mu ijuru ni nacyo kintu gikomeye imana yahaye umma zari iswala mirongo itanu e isoala mirongo itanu intumwa y'imana izihawe na allah subhanahu wa wata'ala kugira ngo izituzanire hanyuma intumwa y'imana yagera kuri na bimuze na bimuze akahibwira ati mu by'ukuri abantu bangena arabagerageje izo suhora ni nyinshi intumwa y'imana igasubirayo igasaba abasobanukatara ko yagabanya abakagabanyesha hano gutyo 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 zigeze kuri ejo na none na bimuze abwira intumwa muhammadusobanukirawrw ati ziracyari nyinshi isubirayo ryo kugabanyisha kw'abantu ndabazi n'abatumwemo intumwa y'imana ibwira na bimuze ati nizere ko umubange bazakora izi sohara ni iswara eshanu ariko mu bihembo zibarwa nka mirongo itanu kubera ko ari hasana bihashiramu kubera ko ikiza gifatwa nk'ibyiza cumi ni ariko mirongo itanu ushingiye kuri iriya mvugo y'intumayimana muhammad salo ari hasi adirira cyangwa se ibimenyetso gihamya zigaragaza umwanya w'iswara burya gihamya igomba kuza ku nsonga ni ubuhamya butangwa n'uwiteka subhanahu wa ta'ala cyangwa se ni ubuhamya butangwa n'intumwa muhammadi sallahu wsalam nkirebye nk'ubuhamya ku, ku iswana muri qoran usanga ari henshi cyane imana yavuze ku iswana biraguhagije kumenya ko iswala imana yivuza ahantu harenga mirongo inani na gatatu muri qoran ivuga ku iswana rimwe na rimwe isala ikomatanyijwe n'izaka ahantu mirongo inani nahatau hafizu l solawat w solatu lwusta wa qumu lilahi mwitwararike gukora isala isa zis eu heree kuri solat lfajri auhri al wasri wamaribi wisha muzitwararike hanyuma mwitwararike n'isengesho rya lasri isengesho rwa rya lasri waqumu lilahi kanitine kandi muhagarare ku zanyu

muhagarare kubera allah subhanahu wa taala mwibombaritse igihe murimo gukora isana nanone imani ti allah ti wa aqimu salata wa atu zaka eh? muhozeho amasengesho kandi mutange n'amaturo nanone imani ti wa ma umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu salata wa yutu abantu abantuntia uretse kugira ngo bagaragire allah bamwereje idini gusa bagaragire allah kandi bari ku murongo w'imyizere myiza bari kuri gahunda twasigiwe n'umukambwe i burahima hariho hanyuma bahozeho iswara batanze n'amatora iyo yose ni mirongo bavandimwe ngo igaragaza umwanya w'iswara n'agaciro k'iswara yuje rero muri suna zina umweyimana muhammadusiratelahu wasilamu usanga hari imvugo nyinshi cyane intumwa y’Imana yavuze ku kibazo kijyana n'iswara imvugo zimwe muri izo ziba zigaragaza ko mu by'ukuri abantu batubahiriza iswara abo ngabo baba ari abahakanye nuko kubahiriza iswara ari kimwe mu byatuma umuntu agira urumuri nuko iswara ari inkingi ikomeye y'uwisilamu nuko hagati y’umugaragu w'imana ubuhakanyi ari ukureka isengesho hanyuma nuko abantu bubahiriza iswara mu by'ukuri iswara izaba bera urumuri n'umucyo ku munsi w'imperuka naihamya muri izo mvugo intumwa muhamad aw salam yaravuze iti alahadu alai bainana wa bainahum sola isezerano iri hagati yacu nabo ni iisaaekisaahaay nanone intumwa y'imana ikavuga iti baina alabdi walkufuri tark sola hagati y'umuje w'imana n'ubuhakanyi ni kiswala iswara ni ukuvuga ko iyo uretse iswara nta handi uba uretse ko uba uri mu buhakanyi hanyuma intumwa y'imana kiswala sasa kagaragaza agaciro k'iswara yaravuze iti ara ayita rewu ana na harabi babi ahadi ku myafite serufihe hamisa amarati filiyomu ayabwa mindara ni hisheyi mana y'imana ifite ese murabona cyangwa urabona allah subhana nk'umugezi uri imbere y'umuryango w'umwe muri mwe akawogamo inshuro eshanu ku munsi ese hari ikintu cy'umwanda cyasigara ku mubiri we abasanyanyendo baravuga ati nta na kimwe nta mwanda wamusigara ku mubiri ya rasula intumwa y'imana iravuga iti ni nk'uko nguko kadhalika salawatul khams ni nk'uko nguko

iswala kuri wo ku munsi w'imperuka izamuberaurumuri n'umucyo wa burhan gihamya imufasha imbere y'uwiteka subhanahu wataala ku munsi w'mpeuka wamanlamuafi ia awndiutazitarrika isaan azazurwa ari kumwe na firauna na karuna na hamana alayhim llana abo ngabo ni bo bagome imana bigira ibitangaza banigira e, ibihinza kwisi isi banga gukurikiza e, amategeko y'iteka subhanahu wataala bariy abantu uko ari batatu barebye tekereza nk'umuntu kubera kureka iswala ukazisanga wazutse uri mu ruhando rw'abantu uri hagati y'abantu nka firawuna na Qaruna na haman imana izabiturinde nuko uvuga ko Umuntu azakirwa bitewe nabajanye nabo abazazuka janye bari hagati yaba ndo nyanyan y'Imana wa haimani ina lahun <laughs> biya bari yi n y'Imana muhammad sallallahu alaihi wasallam abo gaba ni impundu kuri bo ni byishimo shi ma kuri kubera ko yi bari ba bari y'umwiza n yi by'Imana ariko noneho nugira ibyago ukazuka wisanga iruhande rw'abantu nk'aba ngaba bagomeye imana supanu hatara mu buryo nta mateka yabo abantu bakunda kubwirwa firauna na karuna na hamana abo nibo bantu uzaba ukurikiranye nabo impamvu ariye nta yenda ari ukubera iswara mu by'ukuri abantu bagombye kwikubita agashyi bakamenya agaciro k'iswara iswara bakayiha umwanya wayo bakwereka uko mu by'ukuri ni isengesho rito cyane

ryo kuba azaba yatsinze kandi rwose yarokotse wa imfasadate faqadhabawakasira ariko nagira ibyago iswara ze zikaba zitaratunganye uwo nguwo niwe nyir'igihombo uwo nguwo niwe nyir'ibibazo uzasigarana ikimwaro iswara rero ni itegeko rihambaye ni ku bw'ibyo abantu bagombye igihe barimo kurikora nyuma y'uko bafashe isuku bisukuye neza mukurikora umuntu agomba kwitwararika ibi bikurikira icyambere no kwibombarika imbere ya allah subhanahu wa ta'ala ukibombarika kubera ko imana muri qorani yashimagije abemeramana ivuga ko ari bo batsinze qad aflaha almuminun alahina hum fi salatihim khashi'un baratsinze abemera ariko aba bafite ibigwirunaka cya mbere nta kindi niba abandi mu iswara zabo usanga bibombaritse imitima yabo nta kindi itekereza nta kindi gishobora kubahuza ku gutekereza ara igihe bari mu masengesho ku buryo wasangaga bamwe mu masanyanyendo nk'inyoni ishobora kuzigahagarara ku mutwe igihe harimo gusari urugero rwo kwibombarika n'ingero ni nyinshi nk'uko turibuze kuzibona ikintu cyo kwitwara rero no kwibombarika ni ikintu kigomba kuranga mu Islam igihe hari mu iswala ntihagira ikindi utekereza eh ntihagira ikindi wibaza gusa ugakora iswala mu buryo utuje kandi wigengesereye wi, wi cyane kuko buri imbere ya nyagasa subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ni we wikirenga nuko ugomba kumenya kuri mbere yuwikirenga ukamuha agaciro ke ukamuha icyubahiro cye n'amagambo uvuga ukamenya ko igihe urimo kuyavuga urimo kuvugana na na allasubhanu wa tanu arushuri icyo ni icya mbere icya kabiri ni ukugira ituze nta kindi kikwirukansa ukinjira mu musigiti ibibazo byose byawe wabishyize iruhande rumwe niba ari akazi kawe niba ari urugendo rwawe niba ari iki byose wabishyize iruhande rumwe ni nayo mpamvu nk'abashaka gukora iswara amafunguro amaze kugera ku meza bagirwa inama yo kubanza bagafata amafunguro yabo hanyuma bakajya gukora iswara nyuma kugira ngo bibe impamvu yo kwibombarika bibe impamvu yo kugira ituze mu iswara intumwa muhammad wa salamu yabonye umuntu w'umugabo wari urimo gusari asa nkaho ari inkoko irimo kurya amasaka cyangwa se irimo kurya ibigori kubama sukuwubama kunamuka sukunamuka ibintu nk'ibyo ngibyo intumwa y'imana iramubwira iti rga fasolifayin na karamutosali subireyo ijyegosari we ntabwo yigeze usari subireyo ijyegosari uwo mugabo asubirayo arongera asubira yo nk'uko yari yayikoze intumwa y'imana iramubwira iti subireyo gusari kubera ko ntabwo yigeze usari umugabo arongera asubirayo arongera sare nk'uko yabikoze arangije intumwa y'imana iramubwira iti isubireyo ijyegosari ntabwo rwose bigeze isare ku bwa gatatu umugabo wabihiriye ati aho bigeze y’imana noneho nyigisha nyereka ubuhanga bwanjye burarangiye ngewe ntabwo nshobora gusara ibirenze aha yabaye umunyakuru w'umugabo uriya mugabo ntacyo atakoze mu iswara ku bijyana n'inkingi ku bijyana n'iki ariko ikintu gikomeye yabuze mu iswara cyatumye n'umuhayimana imushumbirishamo isengesho rye inshuro eshatu ni ukubera ko yabuze itumi inani